Imyaka 62 irashize. Umwami wa nyuma w'u Rwanda Kigeli wa gatanu Ndahindurwa yimye ingoma. No muhango wabaye kuwa Kabiri tariki ya 28 Nyakanga 1959 hashize iminsi itatu umwami wa Rudahigwa atanze mu buryo bw'amayobera aho yari yagiye I Bujumbura mu Burundi. Wari umunsi w'amarira ku Banyarwanda batabarizaga umwami bari bamaranye nawe imyaka 28. Muco nyarwanda ubundi umwami yimikirwaga mu itabarizwa ry'uwasimbuye ni nako byagenze kuri Kigeli ariko byabanje kwangwa n'ababiligi bakoronizaga u Rwanda biba ngombwa ko bihagararaho bavuga ko nibatabona umwami mushya bakora akantu ababiligi bagize ubwoba bemera ko Kigeli yimikwa ariko bakomeza kugenza ubuzima bwe n'ubutegetsi bwe kugeza bamugejeje ishyanga mu 1960. Pasiteri Ezra Mpyisi numwe mubabanye n'umwami Kigeli guhera mu buto amubera umujyanama amaze kuba umwami anakomeza kumwitaho mu buhungiro yaganiriye na Igihe ahishura byinshi bamwe batari bamuziho birimo icyatumye atanga ataragaruka mu Rwanda icyatumye adashaka umugore ibibazo byabaye mu itabarizwa rye n'ibindi yagiye ku butegetsi mu ntambara mbi bishe Rudahigwa noneho ababiligi n'abapadiri barareba bati nidushyiraho umuhutu iwe bashakaga kuko igice cy'abahutu bari barakigiyemo kiti twebwe nimuduha ubutegetsi tugategekwa ntande pandazi tutazi tuzaka iteka ryose ariko babashuka kugira ngo babone uko banabo bahagera nabo bashaka independence yabo politika ni mbi ntibabwira ni ukuri ni ishenzi ni ya satani ababiligi rero nabyo birashukika yabo yahuka mu batutsi si ukubica noneza ntibamaze kubona independence ntibamaze kujya ku ntebe abatutsi bahunze Kayibanda ntiyanganye n'ababiligi n'ukazi bagiye gukeza abafaransa sha muba mu bintu mutabizi mutazi amateka y'iyi si iyo kiragera muri roni nabo sinzi uko byagenze bari baravuze bati ntabwo tuzatanga independence tuyihaye igice kimwe bamwe bari hanze abandi bari mu Rwanda cyo yategekaga umuhutu sinzi uko byagenze independence baza kuyitanga abo hanze badatashye baravuze ngo bazabanza babacyure bahamagara Kayibanda bati turashaka ubu independence ati ko mpavuze yuko se muzayima muzayiha abanyarwanda abandi batashye ati se barataha kwenda iki turashaka independence ati dushaka niro nimubwira ababiligi ntiyababwiye naroni ntiyababwiye bazi ko roni zabanza gucyura impunzi ikabona gutanga independence independence bayiha Kayibanda arayizamuka araza aratangaza ko independence yabaye umubiligi ati ye hari uwa wari guverineri w'u Rwanda n'u Burundi afata helicopter araza n'ikigaro ati Kayibanda ati byagenze bite wakirinde niko twasezeranye Kayibanda ati zenoze ko bayimpaye sinayibasabye nibo abantu mbe mbona barayimpereje none se najyaga kuvuga ngo ya hari ati wayakiriye ati nayakiriye hari amucira mu maso ahera ko aragenda ahambira utuntu asubira iwabo ibubiligi Kayibanda yicara ku ntebe mvuga independence yatanzwe sha umuhutu yicara ku ntebe umututsi ahera hanze ababiligi bahera hanze baburiramo umubiligi ati nisha abatutsi ndabica
kaiwa no rufashe ndafuzi urayiruka twashi nyanza harubo umubiri gikomiseri wavunitse akaboko yitwaga nyakaboko umwana wa yari yarapfuye amuhamba nyanza yisha abantu arabamara yarasezeranwe na gufuru nari yuko azaba rezita I Kigali yabo ataha yataburiye amagufa y'umwa Mati mbeko na yaseka mu Rwanda. Ala ya jana sha. Mvinde panda. Ugupure politiki muziki alicho. Chie yige zare kabusa mvinde panda. Yabo ose. Yumutu ni yumututu. Rudahigwa yasaba mvinde panda. Yinyabu tatu. Yumutu ni mututu ni mutwa. Na chijeri. Yige zare nduri yomfuku. Mvinde ni vyo mremera. Cyo cyatuma yari hanze ko yavuga ati umwami iyo yimaga ntiyabaga akiri umuhutu ntiyabaga akiri umututsi ntiyabaga umutu yabaga uwa bose atabahutu n'abana banjye abatutsi n'abana banjye abatwa n'abana banjye n'abatera nte cyo cyatumye abahutu bamubwiraga gutera kanga abatutsi bamubwira gutera u Rwanda kanga Yari yarabiranzwe na mukuru we. Mukuru yarwaniraga inyabutatu. Yarwaniraga ubwoko bumwe. Cyaraziraga. Nta mwami warongoreraga mu mahanga. Umuco w'I Rwanda. Cyaraziraga. Ibyitwaga kirazira. Yazize kwanga kugambanira umuco w'I Rwanda. Be! Inshuti ze zo mu mahanga zamubwiye kumushyingira Rudahigwa. Nimwo kwa Amerika bashatse kumubwira kumuha ubutorage aramba ati mukampani y'u Rwanda ndi impunzi zataha nimfata ubutorage se bizagenda bite kibi bya Kigeli yubahaga iryo Rudahigwa yamuraza apfa ari imo mvuga utwari wa Kigeli Kagame yamuntumyeho inshuro ebyiri agira ngo atahe amwakire neza cyane ariko ari umwami wagiye muri pansiyo ati nimiye mwami imwima n'imikwa n'abahutu n'abatutsi n'abatwa si nimitswe n'umuntu umwe nagarukwa n'umuntu umwe nte arampakanira azamibwira Kigeli ati kandi ntashe aseseye abanyarwanda ntabazi mumbwirire banteranya na Kagame nkamuca cyangwa akanyica kandi ari umwana wanjye ateze amaherezo yawe atazwe n'Imana izagwa muri Amerika cyangwa azataha simbizi bizwe n'Imana uwo Kigeli umusenyeri w'abaporoso yaramu yigeze ku muntu aza turi mu Kampala icyo gihe ni Kigeli yari ari ati ni wowe mwumvikana ngwino tujyane umuntu Ndahindurwa tumushakire umugore abwira musenyeri ati ubuse ni uri musenyeri niba bavuga ngo nta musenyeri uri gushaka umugore muri kuba muramushaka ariko bavuga bati nta musenyeri wagambanira umusenyeri rwawe ugashaka ku mugore atoya none se urabe iyo shuti umuporosa turansinze ati ntabwo nagambanira icyo nasezeranye ko nazaza n'umugore igihe kibirimo bashakira tike mbona abantu bamyeho umuntu arambwira ati hariya mu Kiyovu hateraniye abantu benshi mu gahoteli ku muhindura umwe witwa ibagiwe iryo ari ryo Kayiranga nuko ati baragushaka ubwo nari ntibonekereje guhaguruka ngo ngende nuko
ndagenda sanga na umuryango w'ibwami bose abahindiro bakuru bose abakuru abato abasaza bate uri wapfuye baramukunda uko ndibite batitwa gushaka kuki niwe wajyanye Kigeli umukuru na Yurobe umujyana muri Amerika niwe yakubaho akagame yajyaga muto amugutumaho niwe uzahwari ntitukinamwibuka ni kera arashaje twagira ngo duherekeze twatoranije abajya kumuhamba muri Amerika mbonye abamperekeza nanjye ubu nari mu nzira ngenda bati ni amahirwe reka twitegure kugenda ndababaza ntariko se mu muco w'u Rwanda iyo umuntu mukuru yapfaga yatangaga abe bajyaga kubikira umwami ntazabwirwe na Rwanda niwo muco w'u Rwanda ku mwami w'u Rwanda bari Kagame mwamubikiye batoya ubuse nimugenda atabagiye guhamba Kigeli nimuhere iyo mwagiye murabigenza muti mwagiye museseye mudasezeye nta cyaha kirimo kubimubwira none nimubanza mujye kumubikira niko byagendaga atese yatwakira ntarabakira rwose bati tujyane ko ntari umuhindiro twajyana dute nimugende arabakira kandi nimubona bakiriye neza cyane munamubaze muti turabasaba n'inama icyo twakora mutyo gusa icyo avuga bagenda basaba basa baseta ibirenge bati ntitwakirwa ntitwakirwa cyangwa aravuga ngo turindire amezi nimuhumure nimugende baragenda bamutumaho acyumva ikibagenza ati nimuze baramubwira uko bitegura kujya gutabaza Kigeli ati nuko atariko nimumperesiti yabo mwatoranije bagenda bari batoranije abantu bagera kuri batandatu nuko arabavunjura asigamo babiri gusa asigamo umukama se yavagirwe na Musinga asigamo umusenyeri anakreti nawe se yavagirwe na Musinga babaga iriya mu Ruhengeri nuko ateze ko mbonamo Mpyisi yaje mati ati Mpyisi uko yajemo twamusunze turamutabaza inawe waduhaye inama yo kuza kukubikira kuko tumusaba kuduherekeza ati ni koko ati ni wose bya Kigeli ataba babiri bagenda ari bubayoboye bajye bakora icyo babwiye kandi mumuzane muzane uwo mugogowe kandi ndabahatike mwese ko muri batatu ntume no kuri embasi bakira bacumbikire bafashe nuko tugenda dutyo tugezeyo dusanga ikibazo Kigeli abazungu bakunda ubwami bari baramusezeraniye kumuhama amadolari akaba miliyoni ya muri Amerika impunzi ariko ikize nuko ababanaga nawe barabireba batumva rero ubwo yapfuye reka dufate ugira isano kwa Musinga umwuzukuru wa Musinga tumugire umwami amafaranga tuyarya aba yacu tubabwire tuti dore wasembuye Kigeli nguyu nawe sha wirira ayo mafaranga babyemeza batyo batese abazashaka kumujyana mu Rwanda
tuzavuga yuko yatubwiye ararahira yuko atazajya mu Rwanda bamwanga bamujugunya ku gasozi nk'uhamba imbwa none yarabitubujije ngo ntituzatanga umukuku we ngo uke mu Rwanda turagenda tugezeho bashinga urubanza ndababwira numva rero nimuzane urwandiko rugaragaza ko yabibandikiye bararubura barubuze baragenda umugogo aho wari uri barawushingana mu bitaro tugiye kubaza bati bawushinganye batahasigaye naho urukiko dufata abavoka b'abazungu nabo bafata ababo turaburana turabatsinda kuko twazaye umugogo wa Kigeli ubundi bari biyemeje kumushyira muri mize y'abaportugali nabo bafite abami bakamucuruza nuko turabatsinda tumuzana dutyo tumugeze ino leta itiwe Mpyisi niwe wabitangiye n'itabazwa ry'abari wowe uriyobora mbijyamo ntiyo mbona ko biriza kunkoraho imana ibi bintu abigiyemo nta yungu yindi n'umuruhu n'ugukora icyiza n'ugufasha Kigeli twabanye uwo Rudahigwa yasize ku ntebe twabanye nawe none dore ushinzwe ibi bintu iyo hajyaga ku myigaragambyo ndayigira nte nuko imana iramfasha tumutabaza neza birangira neza noneho abantu bakansanga abatutsi abahutu bati Kigeli yatugiriye neza turashaka kuza kugira icyo tuvuga kandi abo bashakaga bamwe kuvuga bigaragambya bati niba muhambye mu cyubahiro nimugihambemo ntabyarimana na Kayibanda ikibazo leta yagize biratuyobera rero birayoberana abanyamakuru nabo baraza bati basanga leta bati turashaka yuko mutubwira ibi bintu byerekeye itabazwa noneho abambwiye bati turashaka kugira ibyo tuvuga ndabareba nti niba harimo abigaragambya ese nimwangira agahaguruka akabivuga gusa agahaguruka ndabigira nti biranshobera nyoberwa uko nabigenza nuko ndareba ntuva ikinyoma gikiza imana ntabwo icyita icyaha ndababeshya nkumva dufite igihe gito niturangiza kumurenza hagataka ndagaruka mu cyicaro maze mwishyire mwizanye mubaze biraba biba mu mahoro turangije kumurenza hagataka mbwira umushoferi wari wantwaye ntatse imodoka kandagira sipidi ukurira w'ikirenge Kigali ndubu watandeye bajya mu modoka bajya mu cyicaro barahamagara mbyeze ari he reka da barategereza baraheba barataha nuko ibya Kigeli birangira bityo ngo aya mateka ya Kigeli